Cha gitondo kitazibagirana ubwo mwana w'Imana. Nubwo twiga muri kaminuza ariko ntabwo dufite aho gusengera, ntabwo dufite urusengero dusengeramo ku buryo bwisanzuye, mu buryo Imana yishimira cyangwa natwe twumva tuguwe neza. Rero ni mu rwego itorero rya Asayura Nyarugenge riri gutegura igitaramo ribinyujije muri korali ya God's Family ifatanyije na God's Voice yo ku itorero rya Kabusunzu. Tukaba rero turi kubategura igitaramo cyiza cyane tumaze igihe kinini dutegura. Icyo gitaramo rero tukaba turi kugitegura ku itariki 14 z'ukwezi kwa 9. Rero nejo bundi ntago ari kera cyane, turarekeye buri bantu bose kuzabana natwe mu gutangira isabato ngo ni Friday. Tuzaba turi kumwe na korali Inyenyeri z'Ijuru. Noneho ku isabato tuzaba turi kumwe mu gitondo na korali Ababimbuzi turuka ku itorero rya Muhima. Noneho mu gitaramo nyamukuru ubwo ni saa 8 ku isabato tuzaba turi kumwe n'amakorali agera muri 3. Tuzaba turi kumwe na Messenger Singers, turi kumwe na Ambassadors of Christ turuka ku itorero rya Remera, turi kumwe na korali Mary Melody ituruka ku itorero rya Kaminuza ni Butare. Turifuza ko abantu bazaza ari benshi, yenda rwo ushobora kuba tusengereza barutoya ariko ntago twabura aho tujya, ndetse rusengero rufite n'imbuga nini. Umuntu wese uzahagera azashaka gukenera igitaramo, kandi ubwo tubararikiye kuzaziruka kugira ngo abashinzwe protokole bazabashe kubaha imyanya mu buryo bwiza, tutangire igitaramo buri wese yageze mu byicaro bye ibintu bigende neza. Aho waba uri hose, reka tukwibutse kugira umutima uzirikana. Waba warize muri Asayura Nyarugenge kuva mu mwaka w'1998 nk'uko twabibonye igihe iyi korali yatangiriye, turakwinginga ngo aho waba uri hose utekereze ku migisha Imana yaguhaye uko ingana, ufatanye n'abana b'Imana mu kugira ubwuzu bwo kubaka uru rusengero. Ni igikorwa kizamara igihe, ni igikorwa kitari cyako kanya, bivuze ngo ushobora kuba wavuga uti ukwezi nzajya mbagenera iki, nk'uko se wakigena rimwe mu mwaka, nk'uko se wakigena rimwe mu cyumweru, bitewe n'icyo Imana yaguhaye. Icyo nagusaba ni ukuza kwifatanya natwe ku itariki 14 z'ukwa 9 kandi twarateguye. Tubahaye ikaze abadukurikiye ku Murinzi TV, tukaba tubashima uburyo muhorana natwe mukurikira ibiganiro tubategurira. Njye muri kumwe ni Ndagijimana Ari Hoteli, tukaba twatembereye aho twabasuriye Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyarugenge. Twasuye itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa 7 rikorera muri icyo kigo. Turi kumwe n'abashyitsi rero murebe imbere yanyu, reka mbahe ikaze batangire batwibwira. Murakoze. Njye nitwa Iradukunda Inosa, ndetse ndi kumwe na mugenzi wanjye nawe yabibwira. Nkaba ndi umwizera wa Asayura Nyarugenge. Nk'uko yavuze, twese tuzi mu itorero rya Asayura Nyarugenge, akaba ari itorero rikorera muri Kaminuza y'u Rwanda campus Nyarugenge, ahari koleje y'ubumenyi n'ikoranabuhanga cyangwa se ahahoze hitwa muri KIST. Murakoze. Iradukunda, iraduhumuriza, amazina meza cyane afitanye isano ko bigaragara ko muri abavandimwe. Ariko reka ibyo tube tubyihoreye, mutubwire ikitugenza, ni iyihe ntego itorero rya Kaminuza hano rya muri campus ya Nyarugenge rifite muri iyi minsi? Murakoze cyane. Nibyo kuko ndamere no kucya waruvuze cyo ko turi abavandimwe, duje kuba turi muri kwa yitwa God's Family, umuryango w'Imana. Nkaba nyibereye perezida, ndetse na Yves akaba ari vice perezida ukurikirana imirimo isanzwe ya buri munsi ya korali, ariko nanone akaba ari n'umwanditsi mu itorero ryacu rya Asayura Nyarugenge. Reka twishimire korali God's Family. Ese God's Family ifite ayahe mavu n'amavuko, abanyamuryango bangahe, yatangiye ryari? Nimukumbuze abantu ibyo korali. Murakoze cyane. Korali God's Family ni korali twavuga nkuru kandi ngari, kubera ko yatangiye mu gihe 1988 ubwo muri iki kigo Abadivantisi batangiye kugenda begenya kujya bagira batangira gusenga. Batangira rero ari bakeya, ndetse bafite n'umutwe w'abaririmbyi ariwo witwaga Asakiste Kahashi Kwaya. Ku cyo gihe turi gitwaga Asakiste Kahashi, nibutse ko Asa bivuga Advanced Student Association. Nyuma rero mu 2000 nibwo yabonye izina rya God's Family, hanyuma irakomeza irakura, nyuma igenda ibyara n'andi makorali. Aho dufite amakorali agera ku 8 mu itorero ryacu rya Asayura Nyarugenge, harimo n'iyacu ariyo nkuru. Ni korali rifite abanyamuryango abanyuzemo bose bakaba kaba 300,
ariko aba hari buri munsi mu bashobora kuboneka buri munsi muri gahunda za korari nabo babarirwa muri hagati ya 30 na 40. Murakoze. Kuva mu mwaka w'1998 kugeza mu mwaka w'2004 imyaka ni myinshi. Imyaka hari 26 ndakeka. Urwo rugendo rungana rutyo ni bihe bikorwa by'indashyikirwa wabwira abantu, wabwira abakunzi b'iyo korari yabimaze kugeraho. Urakoze. Korari yacu imaze kugera ku bikorwa bigiye bitandukanye. Harimo imizingo y'indirimbo igera kuri 4 y'amajwi ndetse n'eshatu y'amashusho, ariko nanone iyo ntago dukora indirimbo gusa, aho kora buri mwaka cyangwa se nka rimwe mu myaka ibiri itegura n'amavuna akambitse, aho tujya ku itorero rya kure mu ntara tukamara ibyumwe bibiri twakambitse. Navuga ko kugeza uri yakoze amavuna nk'ayo ngayo agera muri 4 kongera niyo mizingo navuze. Nikora mu by'ukuri navuga ifite uruhare rukomeye mu ivuga butumwa kwitoro ryacu. Reka dufata akanya hari k'ikiruhuko gatoya, abantu babanze mu basogongeze bumve iyo korari, turagaruka mutubwira ibanga mukoresha. Kuba muri abanyeshuri mu mwiga, igihe cyo kwiga cyarangira mukajya mu buzima busanzwe, ariko korari igakomeza ibikorwa, korari ntisenyuke, muraza kutubwira uko mubigenza. Murakoze cyane, reka tubashimire, turacyari kumwe, ariko reka mubanze mugeze ku bantu igihangano bumve korari mu majwi yanyu meza. Munzu y'Uwiteka nahigiciro cyici nicanyagiza sinahandi hose ijambo ry'Imana ritubwira ko dukwiye kubahira kuko Uwiteka nyiraho arahari duture isi imbere ye. Twumvire mwami turakuramya, turi mu nzu yawe kandi imbere yawe utwuzuza amahoro. Turakomeje rero ikiganiro cyacu, aho turi kumwe na korari God's Family, ubwo mu rurimi rwacu ni umuryango w'Imana, yo muri ASUR Nyarugenge. Twari tumaze kubabaza ikibazo kibanga bakoresha, aho abanyeshuri kuva mu 1998 biga barangiza hagenda haza abandi, ariko korari yo ntihinduke igakomeza kuba ari yayindi ibanga bakoresha. Reka batubwire. Yego, murakoze. Ibanga dukoresha ni uko abantu barangije ntago bagenda ngo bajye ahandi bagumeyo, cyo kuzara abagenda ko abandi bakomeza bakaba mu itorero ryacu rya ASUR Nyarugenge mu cyiciro cyitwa Alumni. Abarangije kwiga bakaba bakomeza kuba muri korari, rero nubwo bataboneka buri munsi ngo baririmba, ariko bakomeza kuyitera inkunga ndetse no gufasha ibikorwa bitandukanye byaba bya buri munsi. Niyo mpamvu rero uko abanyeshuri baza bashya dukomeza kubatoreza mu murongo wa korari, twatoza indirimbo ndetse n'ibindi bintu dukora muri korari babitojwe n'aba bandi basoje kwiga ariko babakiboneka. Ibi cyo kwari komeza kubaho nubwo barangiza bakagenda hanze. Muba mwaraje muri kaminuza muje kwiga, ese kuba mwori no muri korari mukaririmba, gufatanya iyo mirimo yombi, kwiga no kuririmba, biraborohera? Byaba bifite akahe kamaro mu mibereho yanyu? Murakoze cyane. Icyo ni ikibazo cyiza kisobanura impamvu twebwe tugeze muri kaminuza duhitamo kwiga tunakora umurimo w'Imana. Mu ijambo ry'Imana handitswe ngo abubatsi babiri bubatse inzu, ariko umwe yubaka ku rutare undi yubaka ku musenyi. Rero twebwe nk'abana b'Imana twifuza kubaka ku rutare rwa Yesu Kristo. Niyo mpamvu ibyo dukora byose tuba dushaka kubikora tuyobowe n'Imana, ari nayo mpamvu dutera kugera muri kaminuza. Icya mbere dukora ni ukubanza kumenya aho urusengero rw'Imana ruri cyangwa aho tuzaduteranira turamya Imana. Ni mu rwego rero bidufasha gutuma dukora inshingano ababyeyi cyangwa natwe zacu tuba dufite tukazikora neza kuri gahunda tuyobowe n'Imana, ndetse tukabona n'umwanya wo gusenga Imana no kuramya Imana, bikadutera murare yo gukora ibyo mu isi kandi tunashaka no kubaho no gutera imbere mu buryo butandukanye, harimo no guteza imbere igihugu ndetse natwe ubwacu. Rero ibyo byose tubifashwa n'Imana, tuyoborwa n'Imana. Niyo mpamvu twiga tunakorera Imana, tunaririmba kugira ngo gahunda zose zigende neza.
Nakoze amazina yanjye nitwa Masengesho Sabrine, ndi umwe mu baririmbyi ba God's Family, abandi mu cyiciro cy'abatoza. Sabrina, ni iki na kahe kamaro ubona mu kwiga kandi unaririmba ukomeza kuba muri korali, ubifatanya gute? Buriya tuzi ko ijambo ry'Imana ukuntu rivuga, kuririmba nicyo kintu cya mbere abantu bashobora gukirizwamo. Kwiga rero mbijyanishije na korali biradufasha cyane, kuko iyo uvuye nko mu masomo wananiwe ukajya muri korali wumva stress zigabanutse, ndetse biradukomeza cyane. Niyo twahuye n'ibibazo ku ishuri ukajya kuririmba uba wumva ugohotse muri wowe. Basanze hano muri repetition biragaragara yuko hari igikorwa gikomeye mushobora kuba murimo mwitegura, mutunyurire muri icyo gikorwa mutubwire ibyane. Nibyo koko nk'uko ubivuze, dusanze muri repetition rero turi kwitegura igikorwa, tumaze igihe kitari gito dutegura guturuka mu kwezi kwa gatanu twitegura igitaramo nterankunga cy'inyubako. Nk'uko babivuze, turi abanyeshuri biga muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, tukaba turi n'abizera b'itorero rya ASUR Nyarugenge nk'uko twakomeje kugenda tubivuga. Rero nubwo twiga muri kaminuza ariko ntabwo dufite aho gusengera, ntabwo dufite urusengero dusengeramo ku buryo bwisanzuye, mu buryo Imana yishimira cyangwa natwe twumva tuguwe neza. Rero ni mu rwego itorero rya ASUR Nyarugenge riri gutegura igitaramo ribinyujije muri korali ya God's Family ifatanyije na God's Voice yo ku itorero rya Kabusunzu. Tukaba rero turi kubategura igitaramo cyiza cyane tumaze igihe kinini dutegura. Icyo gitaramo rero tukaba turi kugitegura ku itariki 14 z'ukwezi kwa cyenda. Rero nejo bundi ntago ari kera cyane, turarekeye buri bantu bose kuzabana natwe. Murakoze. Twakomeza na akatubwira amakorali tuzatuma kumwe nayo. Murakoze nanone. Mu gutangira isabato ngo ni Friday, tuzaba turi kumwe na korali Inyenyeri z'Ijuru. Noneho ku isabato tuzaba turi kumwe mu gitondo na korali Ababimbuzi turuka ku itorero rya Muhima. Noneho mu gitaramo nyamukuru ubwo ni saa 8 ku isabato tuzaba turi kumwe n'amakorali agera muri 3. Tuzaba turi kumwe na Messenger Singers, turi kumwe na Ambassadors of Christ turuka ku itorero rya Remera, turi kumwe na korali Mary Melody ituruka ku itorero rya Kaminuza ni Butare. Murakoze. Icyo nongeraho ni uko twifuza ko abantu bazaza ari benshi, yenda rwo ashobora kuba turusengereza abarutoya, ariko ntago twabura aho tujya, ndetse urusengero rufite n'imbuga nini. Umuntu wese uzahagera azashaka gukenera igitaramo, kandi ahubwo tubararikiye kuzaziruka kugira ngo abashinzwe protokole bazabashe kubaha imyanya mu buryo bwiza, tutangire igitaramo buri wese yageze mu byicaro bye ibintu bigende neza. Ikindi ni uko abatazashaka kuboneka ku impamvu zitandukanye bashobora kuzakura igitaramo cyacu guhera mu gutangira isabato kugeza ku gitaramo nyirizina kuri YouTube channel ya God's Family Choir ASUR Nyarugenge. Gahunda zose zizahanyura, bityo babikurikire neza nta kirogoya, ndetse bashobora no kuzagira nabo mu gutera inkunga inyubako rusengero, cyane ko zaba hariho itsinda rishinzwe kugenda rihana amakuru n'abari gukurikira igitaramo online. Birashoboka ko hari uwakurikira iki kiganiro akumva agize ubwuzu, akumva akozwe ku mutima wo kugira ngo atange inkunga yo kubaka urusengero rw'Imana ruzajya rufasha abanyeshuri biga muri kaminuza ya ASUR Nyarugenge. Ese imirongo yanyuramo yaba ari konti, yaba ari basanzwe b'abadivantisi bakoresha uburyo bwo gutura bwa CFMS bakoresheje kode 517, yaba ari nomero ya telefone, ese uwashaka gutanga iyo nkunga yakoresha ubuhe buryo? Murakoze cyane. Umuntu wenda waba wifuje kudufasha cyangwa kudutera inkunga muri kino gikorwa turimo cyo gushaka ubuturo bw'Imana, ashobora kunyuza kuri konti y'itorero rya ASUR Nyarugenge. Kode yacu ni 6037, cyangwa se urebye muri description y'iyi video ushobora kubona konti y'itorero n'ubundi buryo bwose ushobora gukoresha utera inkunga umurimo w'Imana mu itorero rya ASUR Nyarugenge. Twishimiye inkunga yanyu, twizeye ko muzadufasha kandi muzabana natwe. Murakoze rero. Dukurikije ikiganiro aho waba uri hose, reka tukwibutse kugira umutima uzirikana. Waba warize muri ASUR Nyarugenge kuva mu mwaka w'1998 nk'uko twabibonye igihe ikorali yatangiriye, turakwinginga ngo aho waba uri hose utekereze ku migisha Imana yaguhaye uko ingana, ufatanye n'abana b'Imana mu kugira ubwuzu bwo kubaka uru rusengero. Ni igikorwa kizamara igihe, ni igikorwa kitari cyako kanya, bivuze ngo ushobora kuba wavuga uti ukwezi nzajya mbagenera iki, nk'uko se wakigena rimwe mu mwaka, nk'uko se wakigena rimwe mu cyumweru, bitewe n'icyo Imana yaguhaye.
uwo ari we wese rero turakwinginga, ushobora kuba uri umubyeyi ejeje ubundi umwana wawe akazahiga, ushobora kuba ufite inshuti ihiga, ushobora kuba ushaka no gutanga inkunga mu buryo busanzwe. Inzu y'Imana ikwiriye kubakwa kandi isi n'ibiziyo byose ni iby'Imana. Reka natwe duprofite aya mahirwe Imana iduhaye yo gukora umurimo wayo. Ese mu gusoza ni iki mwabwira abakurikiye iki kiganiro nk'ijambo rimwe riba ari ku mutima? Nk'ijambo wenda rimwe rindi ku mutima kakanya, ushobora kuba warize muri asa usengera muri asa ya Nyarugenge, ushobora kuba warahanyuze cyangwa ushobora kuba uhafite inshuti, umuvandimwe cyangwa umwana wawe cyangwa n'umwana wazaza kuhiga. Icyo nagusaba ni ukuza kwifatanya natwe ku itariki 14 z'ukwa 9, kandi twateguye ibintu byiza bizadushimisha twese. Icyo nabasabira rero ni ukuzabana natwe, kandi Imana ibahe umugisha kubwo kwemera ko muzabana natwe. Murakoze cyane. Kera kongera nuko hari korari igizimba ngo n'ababibuze ngo murimo y'Imana uzakorwa, bivuze ngo ushaka kutabigiramo uruhare, ariko ntakabuza inzu y'Imana mu gihe gikwire tuzayibona. Ahubwo ni umwanya wo kugira ngo nawe ugire mu ruhare, bityo nako tuzabwe ingororano ubwo Yesu Kristo azabagarutse. Murakoze cyane. Twari kumwe na Iradukunda Inosa, Iraduhumuriza Eve, Masengesho Sabrine, Korari God is Family. Turabakunda, Imana ibahe umugisha. Amen. Cya gitondo kitazibagirana ubwo umwana w'Imana yazukaga mu bapfuye, azahura Adamu ndetse n'urubyaro rwe, agakiza k'umuntu kabonerwa muri Yesu. Umutima wari ukunze umubiri wanga, Yesu ati ndatabiba uko ushaka. Kare kare marayika akingura cya gituro, Yesu asohokane sheje aca ingoyi za Satani yabohesheje abo mu isi, atwungana adatudukunda. Kare kare marayika akingura cya gituro, Yesu asohokane sheje ajya kudutegurira aho tuzabana nawe, ngo hari natwe tuzabe.